umunyemari w'umunyarwanda Majyambere Sirasi waje kwitwa Muhamedi yamenyekanye kubera umutungo afite mu bihugu nk'u Rwanda, Djibouti, Burundi ndetse na Uganda. Nyuma yuko ubwe yiyita ingaragu akaba n'umunyemari ari gushyira mu gaciro, aniyemera ko muri ibyo bihugu byose afitemo abana benshi. Niyo munyarwanda wa mbere waguze indege ku mafaranga ye bwite, ndetse akaba yari ku mwanya wa kabiri mu butunzi nyuma y'umuherwe Kabuga Felisiyani ari ku mwanya wa mbere mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu by'ukuri kubona amakuru y'imbitse y'umugabo w'umuherwe biragoye, kuko usanga avugwaho byinshi ndetse akenshi ugasanga bitanafitiwe gihamya, kuko ayo makuru adaturuka kuri nyir'ubwite. Ni nayo mpamvu muri iki kiganiro kivuga ku buzima bwe twifashisha ikiganiro uyu muherwe Majyambere Sirasi yagiranye n'umunyamakuru Patrick Jaramogi ukorera ikinyamakuru The New Vision. Tubibutse ko iki kiganiro cyabaye mu mwaka w'2012. Ibintu uza kuza kumvamo ukumva bidahura n'amakuru agezweho y'iki gihe, uraza kuza kubyihanganira kuko ni ikiganiro yakoze mu gihe cy'imyaka 10 itambutse. Mu kugira ngo tugendane neza, turagerageza kujya tubaza ibibazo mu izina ry'umunyamakuru, ariko nanone tunasubize dukurikije ko Majyambere Sirasi yasubizaga uyu munyamakuru. Mbega turakugezaho uburyo bw'ikiganiro bagiranye, ubwo umwe yabazaga undi agasubiza. Umunyamakuru yatangiye amubaza ati Majyambere Sirasi Muhamedi ni muntu ki? Undi ati ndi umugabo w'imyaka 67 nkaba naravukiye mu cyahoze ari Gitarama mu mwaka w'1945, nubwo itariki nyayo y'amavuko bigoye kuyimenya. Ababyeyi banjye bose ni Abanyarwanda, bakaba barishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Papa yari umwarimu, nubwo navuye mu ishuri mfite imyaka 8 nagiye hanze mu gihe cy'imyivumbagatanyo njya mu Bubiligi, hanyuma nza kubona ubwenegihugu bwa Djibouti, aho nahise ngirwa umuvugizi wa Djibouti muri Uganda ku bijyanye n'ubucuruzi. Umunyamakuru yaramubajije ati waba waratangiye ubucuruzi ryari, uhereye kuki? Majyambere yasubije ati natangiye ubucuruzi bwanjye mfite imyaka 8, aho natangiriye ku cyarahani. Ni kuri icyo cyarahani nari ntunze njyenyine mu gace k'iwacu, nahereyeho nza kugura igare nkajya ntwaraho abantu kugeza n'ubwo nguze imodoka. Iyo modoka nayikoreshaga njyana amashaza ku Kibuye nkagarura ibishyimbo. Nyuma y'ibyo natangiye gukora ubucuruzi bwo kuvana ibintu Mombasa nkabizana mu Rwanda. Ni mu gihe igiciro cy'isukari n'umunyu byazamukaga cyane, nyuma y'aho wari umukuru w'igihugu Kayibanda Gerard yirukaniye Abarusiya mu mwaka w'1973. Igiciro cy'isukari cyavuye ku mafaranga 10 y'amanyarwanda kugera ku mafaranga 400. Nyuma yuko Habyarimana agiriye ku butegetsi, yamfashije mu bucuruzi bwanjye cyane cyane ubw'ibicuruzwa nakuraga hanze bitakundaga kuboneka. Mu kumfasha mu bucuruzi bwanjye, Leta yangurije 500,000 by'amadolari y'Amerika, bituma mbasha kujya nkura hanze isukari, umunyu ndetse n'amasabune. Nyuma yaho nagiye kubaka imihanda, nza kuba umuntu wa mbere watunze indege ikodeshwa mu Rwanda. Umunyamakuru yarongera amubaza ati mu by'ukuri ni iki cyatumye udakomereza ubucuruzi bwawe mu Rwanda? Majyambere yaramusubije ati ubutegetsi bumaze kuba bubi, bitoroshye kugira icyo wakorera mu Rwanda. Ubutegetsi bwa Habyarimana ntibwari gutuma nguma mu Rwanda. Nyuma y'uko abavandimwe banjye batwikiwe mu nzu mu mwaka w'1990, nahise mpunga njya mu Bubiligi, aho nahawe n'ubudahangarwa bwo kutagarurwa mu Rwanda kugeza mu mwaka w'1992, aho nagarutse nigira mu Bugande. Umunyamakuru yarongera amubaza ati muri iki gihe waba ushora imari yawe mu biki? Aha yaramusubije ati mfite imigabane mu makompanyi menshi muri Uganda.
Yesharo yo hotel iri Bujumbura mu Burundi nayo ni yanjye. Ndetse nkagira na Imperial Resort Hotel kimwe na Legacy ziri muri Djibouti. Ndetse kandi n'ibindi bikorwa bitandukanye mu Rwanda no muri Eritrea. Amunyamakuru arongera amubaza ati hari amakuru avuga ko waba warahunze kubera ko ushakishwa. Majyambere yamusubije ati nari mugiye mu bucuruzi bwanjye bigatuma ntakunda kugenda mu Rwanda nubwo abandi babitekereza ukundi. Mu kwezi k'Ukuboza umwaka w'2011 nari mu Rwanda mu nama ya cyenda y'umushyikirano ari nabwo Perezida Kagame yampaye umwanya ndavuga kuki se batamfashe. Amunyamakuru yarongera amubaza ati yashishigikiye ko Perezida Paul Kagame yiyamamariza indi manda nyuma y'umwaka w'2017. Amajyambere Silas yaramusubije agira ati Kagame yabisobanuye neza ko atabyifuza. Icyo nakwifuza ni ukuzabona umusimbura mwiza ushobora kugera ikirenge mu cye, uwo nzamushyigikira. Umunyamakuru yaramubajije ati wambwira ibintu birindwi by'ingenzi kuri Majyambere Silas. Aha Majyambere yaramusubije ati icya mbere ni ugukorana umwete, kwitanga no gusenga. Ati ndifuza gukoraho imyumvire ko umuntu utarize ntacyo yageraho no kumva ko ibintu byizana nk'uko benshi babitekereza. Mu gihe cyashize nari nkize cyane ku buryo ntabashaga no kumenya amafaranga ntunze ubwo yageraga mu mamiliyari z'amadolari. Yego kuri ubu siko bikiri, ariko sinzi no mu bakene muri Afurika kandi sinigeze niga bihambaye. Icya kabiri, hari abantu babiri muri politike bambere intangarugero ariwe Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda. Aba bagabo mbakundira ko bazanye umutekano ahari akavuyo kandi nkomeje no gushima imibanire yabo. Abanezezwaga n'ubwicanyi ubu bafite ikimwaro bazicuze hanyuma barihe n'ibyo bangije. Nkunda kandi umukuru wa polisi muri Uganda, ni ukuvuga Inspector General of Police ariwe Lieutenant General Kale Kayihura. Iyo atabigiramo uruhare muri Uganda ibe yarabaye nka Somalia ubwo abatavuga rumwe na leta bashakaga kuzamura imvururu mu mihanda. Yahinda isura ya polisi muri Uganda, ubu bameze neza. Icya gatatu, ngakunda gusoma no gusura inshuti. Aharagira ati nkunda gufata igihe ndimo gusoma, akunda gufata ka cyayi ndetse ngasura n'inshuti zanjye. Icya kane, ngo abagore benshi n'abana benshi. Agira ati sinigeze kandi sinzigera nshaka, cyane ko ndi umwe mu bemera kubana by'igihe runaka kizwi. Mfite imyaka 67, ndi ingaragu kandi ndabyishimira. Kuva abavandimwe banjye bicwa, nshimishwa no kugira abagore ndetse n'abana benshi kandi ndabafite koko. Iyo ngendi Kampala, Kigali, Bujumbura, abana bakunda kunyita papa, nashaka kumenya koko ko ari byo nsanzwe nzi, maze nkababaza ba nyina. Icya gatanu ni ikintu gisekeje. Aharagira ati nasabye umukobwa wanjye kunshakira inshuti y'umukobwa igihe ndi i Kigali, na n'ubu ngo aracyabimbereyemo. Icya gatandatu ngo ni ibyo ateganya gukora. Aha yaravuze ati nteganya kuguma ndi umuvugizi wa Djibouti mu by'ubucuruzi muri Uganda, byashoboka bikaba burundu, kuki se bitashoboka mu gihe naba mpawe iyo manda. Icya karindwi ari nacyo cya nyuma ni imigambi muri politiki. Aragira ati nta migambi mfite muri politiki, oya, ku myaka yanjye 67 ndananiwe, nkeneye kuruhuka no kwita ku mitungo yanjye. Ngibi bimwe mu byo Majyambere yaganiriye na Patrick Jaramogi, umunyamakuru wa The New Vision. Uyu
munyemari yitabiriye inama y'umushyikirano yabaye mu mwaka w'2011 ndetse akaniyemeza gushora imari ya miliyoni 10 z'amadolari ya Amerika anafite ubwenegihugu bwa Djibouti ndetse iki gihugu yagihagarariye muri Uganda no mu Rwanda nk'ushinzwe inyungu zacyo azwi mu bihugu yagiye ashoramo imari ari mu Rwanda avukamo Uganda Kenya Uburundi ndetse na Djibouti afite ibikorwa bitandukanye mu mahoteli n'ubukerarugendo mu mwaka w'2014 Majyambere Sirasi yanditswe inkuru na kimwe mu bitangazamakuru bikora hano mu Rwanda maze iyo nkuru iza kutamushimisha uyu munyemari yihutiye kwitandika iki kinyamakuru akimenyesha ko atashimishijwe n'ibyo bamwanditseho ndetse anavuguruza ibyo we yita ibinyoma dore ko iyo baruwa ye yavugaga maze dusoma iyi nkuru nasanze ibyo mwanditsemo bidashimishije kuko abanditse inkuru bashaka kugarura umwijyane n'amacakubiri hagati y'abana b'abanyarwanda kandi ibyo byarahagaritswe n'ubutegetsi bwiza bwa FPR ari nacyo yaharaniraga ikuraho ubutegetsi bubi bwa perezida Habyarimana Juvenal ikaba yaravanye ibakangije iterabwoba ivanaho n'amaboko n'ivangura turere njyewe Majyambere Sirasi sinigeze njya mu butegetsi bwa FPR cyangwa se ngo mbe umujyanama mu buryo mwanditse ko hari abantu banze kumva inama zanjye aho nari mfite icyo nshinzwe muri FPR ibyo byose maze kubisoma nasanze mwaranditse ibinyoma kandi mushaka kunteranya n'igihugu cyanjye cyambyaye abashaka ko iyi nkuru ivugururwa dore ko byemewe mu mwuga w'itangazamakuru kandi byemewe n'itegeko kandi nkaba nizeye ko namwe mubyubahiriza ikindi nasomye nkabona kidashimishije naho mwanditse ko natanze amafaranga muri FPR kugira ngo itangire urugamba rwo kubohoza igihugu ibyo nasanze kuba naratanze inkunga ibyo ari kimwe n'abandi bayitanze aricyo dukwiriye gushimira n'uwitanze akayobora urwo rugamba ariwe perezida Paul Kagame waciye abana b'abanyarwanda agafata iya mbere no kubaka igihugu cyacu ubu kikaba ari igihugu cyiza kivuga ko akigejeje ahantu heza abanyamahanga bose baza bisanzuye n'abanyarwanda bakaba bishimira umuyobozi wabo kuko aho yakwiye igihugu hari habi akaba akigejeje ahantu heza twese twishimira abumva ko mbi Burundi ntabwo mbi Burundi ahubwo mba muri Uganda ahamagarariye igihugu cy'inshuti n'u Rwanda cya Djibouti hari amakuru ushaka kumenya kuri jyewe wajya umbaza nkaguha amakuru nyayo kandi ndagushimiye kuko tuzakorana. Hari umuntu witiriye izina rye wanditse ko jye nari inshuti na Habyarimana n'akaje guha konferensi nibyo koko yari inshuti yanjye ariko ibyo yashakaga gukorera abanyarwanda bidakwiye hitamo kumunga ndetse anyicira umuryango wanjye wose ibyo rero mwandika ko twari inshuti ntawe bihuriye n'iki gihe kuko icyo dukwiriye kwitaho ni igihugu cyacu cy'u Rwanda kugiteza imbere abashaka kugarura amacakubiri bakabahashya ikindi kibabaje cyane naho mwanditse ko jye nakaje guhakwa twafatanije kugambanira igihugu ibyo bigo nsanga ari ugushaka guharabika umuntu abasanga abanyamakuru muri inkingi yubaka igihugu mudakwiye kujya mwandika ibintu byongera gusenya igihugu cyacu inama mbagira mukwiye kujya mubanza gusesengura ibyo mwandika kugira ngo twese hamwe nk'abanyarwanda dufatanye kubaka aho gushaka kugarura amacakubiri kuko Majyambere Sirasi ubwe yivugira ko anezezwa no kuba yarabyaranye n'abagore benshi nubwo nta n'umwe yabanye nawe yewe ngo ananezezwa no kuba afite abana benshi bamwita se hari n'abo yabyaye ariko bakomerekejwe n'ibyo yabakoreye umugore w'umuhanzikazi wamamaye cyane mu Rwanda no mu karere mu ndirimbo zaririmbwa Imana Aline Gahongayire nawe ni umwe mu bana benshi bivuga ko ari aba Majyambere Sirasi Aline Gahongayire gusa uvuga ko yabyawe na Majyambere Sirasi hari n'abandi bana usanga bavuga ko babyawe nawe nubwo utahita ubyemeza ariko nanone ntiwanabihakana cyane ko uyu muherwe ubwe ivuga ko yaba mu Rwanda Uburundi Tanzania na Djibouti hose yagiye habyara abana cyane ko uyu muherwe ubwe ivuga ko yaba mu Rwanda Uganda Uburundi Kenya na Djibouti hose yagiye habyara abana
Kuri ubu uyu mugabo nubwo avuka mu Rwanda anafite ibikorwa ariko akunze kwibera muri Uganda dore ko naba ahagarariye igihugu cya Djibouti mu rwego rw'ubucuruzi. Twabibutsa ko umwanya yariho wa kabiri mu baherwe bo mu gihugu hose byari imbere ya Jenoside. Kugera ubu biragoye kumugeranya n'abandi cyane ko binagoye kumenya imitungo ye kuko iherereye mu bihugu bitandukanye nk'uko twabikubwiye hejuru.